Satani akoresha uburyo bwose bushoboka. Reka ngire ikintu mbabwira, buri munsi wose Imana iba ifite umugambi ifitiye umuntu. Ndabinginze, nimugera ahantu ijambo ry'Imana rivugirwa, jya utuza cyane ucekinge, kuko ushobora kuba amagambo urimo kubwirwaho ariyo yakangahe ya nyuma. Umugore aramureba ati nanabuze aho mera. Buriya hari abantu babizi ko turi babi, ariko babuze aho bagira gute, babuze aho bahera. Feliki ngo yarazi ko nta kibazo afite, yari afite umugore w'umuyahudikazi ariko utamubwiza ukuri. Dufite abantu mu itorero bambara ubusa, babuze ababibabwira. Dufite abantu bafite ikinyabupfura gike, ari abayobozi b'itorero, babuze umuntu bibabwira. Dufite ababwiriza bavangavanga, ndetse nabo batubaha uruhimbi cyangwa bubahe n'umurimo w'Imana, ariko babuze ubibabwira. Ndagira ngo mbabaze, mutekereza ko nutabona ubikubwira ukaba utemera ijambo ry'Imana ngo riguce intege ribikubwire, uzabibwirwa nande? Turi babi. Nawe uri mubi nuko wabuze ugira gute uguhangara. Reka mbabwire, umuntu azakureba usenga avuge ngo uri imbwa y'umurokore ntacyo, ariko uri imbwa iza hazaza uko wagize gute ko hameze. Ubuzima ntabwo tububereyemo. Reka njye ikintu mbabwira, tubeshejweho no gutegura ubuzima bwazagira gute bwazaza. Umuntu wiga muri primaire bimutegurira kwinjira muri segonderi. Umuntu wiga muri segonderi bimutegurira kwiga kaminuza. Umuntu wiga kaminuza bimutegura masters itegurira umuntu kwinjira muri PhD. Reka ngire ikintu mbabwira, ubu buzima niburangarana, ukazabona ugiye mu isanduku udafite ubuhamya n'ibyiringiro n'ubwishingizi bw'ubuzima bw'ahazaza, uzamenye ko waje ku isi uyivuyeho nk'uko ipusi n'imbeba byabayeho. Ubu rero abakobwa barimo barasambana ngo berekane ko batagira gute. Ariko reka ngire ikintu mbabwira, ko mbona turimo kurandaga dushaje, mwebwe muzaba mukambakamba, isi zabahagiza. Kujya kugira imyaka 15 umaze gusambana n'abantu, ibyumba by'ubwonko byaruzuye, umaze gukuramo inda utabara, ababyeyi warabacecekesheje, umutima nama warawucecekesheje, uzasaza ute? Filime yaraje. Bimwe mu bintu Satani yifashisha, Satani akoresha, nuko twibutsa ubuzima bwacu bw'ubusambanyi n'ubuzima bwacu bw'umurengwe. Yibutsa ubuzima bwe bwo gusayisha mu busambanyi. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14. Haleluya, haleluya. Bangahe banezerewe muri uyu mugoroba? Imana ibaha umugisha. Reka mbashimire yuko mwazindutse. Ejo tuzazinduka noneho kurushaho. Amen. Rwose ejo tuzazinduka kurushaho. Nshimire n'abandi bari mu nzira, ariko by'umwihariko reka twifurize umunsi mwiza n'abantu bakurikira ijambo ry'Imana bari mu ngo zabo. Nabo Imana ibaha umugisha, kuko ifite ububasha bwo kubumvisha nk'uko natwe turyumva turi hano. Imana ibaha umugisha. Reka nkomeze nshimire buri muntu wese ukomeje kurarika abashyitsi nubwo bataragera hano, ariko komeza ugerageze unabisengere. Imana izaguha umushyitsi ugomba kuzana. Nabasabye yuko mutazasiba, kubera ko uko tugenda twigira imbere niko tuzarushaho kugenda dukenera ibyo twize mbere. Bivuze ngo umuntu utarimo gusiba azagira amahirwe yuko tuzasoza hari aho avuye, hari n'aho ageze. Ndashimira by'umwihariko rero abashyitsi bacu baraye badusuye, nabonye nagiye mbamenya bamwe. Imana ibaha umugisha. Kandi nsabe abashyitsi twabwiye ejo yuko ku munsi w'ejo tuzaha impano, ejo nyamuneka ntituzababure. Reka nkangurira abizera gukomeza kurarika abizera ndetse n'abashyitsi, kugira ngo dukomeze twunguke ijambo ry'Imana. Imana ibampere umugisha.
muri uyu mugoroba ndagira ngo njye mbere mu ijambo ry'Imana ndebe buri wese aho ari afite Bibiliya. Yego ufite Bibiliya ko araba bavuye mu kazi, yego Imana ibaha umugisha. Abafite aho bandika nabo mba nkeneye kubareba, yego Imana ibaha umugisha. Munyemere rero mujye joro dusenge. Witeka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Abana bawe tuje imbere yawe, twiriwe mu mirimo idutunze ya buri munsi, kandi iyo mirimo rimwe na rimwe Satani yidutegeramo cyangwa se akahatwibira imbaraga tubasha gukoresha mu by'umwuka. Kubw'ibyo rero ngwino twambike imbaraga, utwuzuza ubwenge, utwuzuza umwuka wera, kugira ngo ijambo ryawe tugiye kwiga rigire aho ridukura naho ritugeza, kandi ribyara umusaruro mu buzima bwacu. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kwigana icyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo kwinangira gukabije. Kwinangira kugize gute? Gukabije. Buriya abantu bajya binangira ku ngingo runaka. Hari abantu benshi Bibiliya itwereka bagiye binangira. Mose yarinangiye ariko Imana iramutsinda imwohereza mu murimo wayo. Ariko Farawo we yarinangiye kugeza ubwo yananiye Imana burundu. Kubw'ibyo rero Imana ishobora byose, ariko guhata umuntu icyo adashaka byo byagize gute? Byarayinaniye. Hano muri Bibiliya muri uyu mugoroba tugiye kuganira ku mugabo n'umugore. Ubundi muri Bibiliya Imana yateganyije yuko babiri baruta umwe, kuko umwe yaguye undi agira gute? Amubyutsa. Urugo rwari rugizwe n'umugabo witwa Feliki. Uyu mugabo yari afite umugore we yari umugore witwaga Dirusila. Uyu mugore yari umuyudakazi, yari azi ibintu by'Imana, ariko yarashakanye n'umugabo utazi ibintu by'Imana. Gusa umugabo yakomeje kubaho ngaho, akazaza yumva afite amatsiko yo kumenya iby'Imana. Gusa umugore we nubwo yari umuyudakazi, yari umuntu wica amategeko y'Imana abizi. Yari umuntu mubi, ariko akiyambika isura nziza yo kuba umunyadini. Murumva yuko umugabo we yari umucamanza ukomeye. Mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 24, Bibiliya itubwira igitekerezo cya Feliki. Paulo Imana yemeye ko agomba guca imbere ya Feliki kugira ngo Feliki ahabwe ubutumwa bwiza. Hari igihe Imana ijya yemera ko ibitagombaga kuba biba kugira ngo ubutumwa bwiza bukugereho, kuko Bibiliya iravuga ngo ubutumwa bwiza buzaba ubuhamya imperuka ere kugira gute? Ihere kwiza. Icyabaye ni iki rero? Imana yemeye yuko Paulo ajya imbere ya Feliki, ndetse Paulo agerageza gusobanurira Feliki impamvu afunzwe. Umurongo wa 24, bukeye Feliki azana n'umugore we Dirusila w'umuyudakazi, atumira Paulo, yumva ibyo avuga byo kwizera Kristo Yesu. Yahoraga yumva abantu bizera Yesu, akibaza ariko ubu Kristo ni iki? Kwizera Yesu ni iki? Ese Yesu bamwakira bate? Uyu mugabo biramucanga. Ariko umunsi umwe Imana icana umuriro mu mutima we, irangije iramubwira iti gerageza utumire Paulo, ugerageze ugire ibyo umenya mu bigendanye no kwizera umwami Yesu. Arangije Bibiliya iratangaje. Paulo yateruye ikiganiro, aterura amagambo akomeye, kuko ijuru ryegereye Paulo rimubwira ko uwo munsi ari umunsi mwiza kuri Feliki n'umugore we, ariko nanone ari nawo munsi wa kangahe? Wa nyuma. Ibizakurikira biri buterwe n'amahitamo bari bufate imbere ya Paulo. Kenshi na kenshi Imana igitanga ubutumwa busoza ubuzima bwacu, ikabuha abavuga butumwa. Rimwe na rimwe ushobora kubona ari umuntu utarakandagiye mu ishuri. Kenshi na kenshi n'igihe ushobora kubona ari umuntu w'umukene, ushobora kumureba ukabona ni umuntu utambaye imyenda ihanitse, ariko uwo munsi ukaba ni umunsi ufitanye isano n'amahitamo yawe y'ahazaza. Gusuzugura ijambo riri busohoke mu kanwa k'uwo muntu w'Imana uwo munsi bikaba byakubera umugisha cyangwa bikakubera iki? Umuvumo.
reka ngire ikintu mbabwira. Nasomye amagambo yantangaje yuko iyo umwana w'Imana, Imana imuhaye icyigisho azigisha, arimo gutegura umutwe w'icyigisho, ngo Satani nawe aba ari aho ngaho akareba umutwe w'icyigisho, agahita amenya ibizaba biri mu cyigisho, yarangiza akamenya n'ingaruka icyo kibwirizwa kizagira ku muntu uzagitega amatwi. Iyo Satani rero abonye ibyo bintu, ategura imitego itatu. Umutego wa mbere ni ugushaka uburyo umuntu azarangarira mu iteraniro ntagire ikintu atahana. Umutego wa kabiri ni ukubuza uwagombaga kuza muri iryo teraniro kumushakira izindi mpamvu zimujyana. Niko uzajya kubona ubone uwashakaga kuza mu materaniro, ariko habonetse umuntu w'inshuti yawe mutaherukanaga, arakubwira ati duhurira aha n'aha, ukagenda ukamutegereza mwahanye saa 9, ukanambwira uti mfite gahunda yo mu materaniro ntunyicire gahunda, wajya kubona ukabona guhingutseho saa 12 kandi amateraniro yari saa 11. Satani akoresha uburyo bwose bushoboka. Kenshi na kenshi Satani yabonye ibyo byanze, apanga uburyo uwo muntu ngo azicara mu materaniro, ijambo ry'Imana rigatangwa, ngo ariko Satani agafata ibitekerezo bya wa muntu akabijyana ku kintu uwo muntu yaburiye igisubizo cyamucanze, ngo kenshi na kenshi azafata ibitekerezo abizirike ku butunzi abantu babuze cyangwa mu bucuruzi bw'ubucogocogo. Niyo mpamvu mujye mwitonda cyane. Hari igihe iyi ngingo yari gukiza ubuzima bwawe ugiye gutambuka. Hari igihe Satani akunyarukiriza mu rugo, cyangwa akakunyarukiriza ku muntu wakwambuyeho ku rusengero, cyangwa akakunyarukiriza ku muntu waguhemukiye, cyangwa akakunyarukiriza ku buzima bw'ejo, ku buryo Satani agutwara akakwiba. Umuntu akagukomanga ati uri hehe, ugakanguka umubwira uti sinzi aho naringiye, ugasanga icyari kugukiza kigize gute, kiratambutse. Ibyo rero iyo byanze, Satani aguha umutima wo guca amazi ibintu birimo kuvugwa. Reka mbabwire, ubutumwa bwiza ni imbaraga z'Imana, niyo mbaraga y'Imana ihesha uwizera gukizwa. Kubw'ibyo rero umuntu yasuzuguye ijambo ry'Imana aba arimo gusuzugura Imana mu buryo atazi. Mu gihe rero Pawulo yari agiye kuvuga aya magambo, Imana yamubwiye ko amagambo agiye kurekura ari amagambo akomeye. Noneho Bibiliya iratangaje, umurongo wa 25 akivuga, ubwo ni Pawulo akivuga ibyo gukiranuka n'ibyo kwirinda n'iby'amateka azacibwa, Feliki aratinya cyane. Agira gute? Aratinya. Pawulo yabonye Feliki atinye, Pawulo aravuga ati wow, bishoboka ko yabagiye kwihana. Ndabona mu maso hahonze, ndabona umutima umuriye, ndimo ndabona arimo gutekereza cyane kuruta ukundi yajyaga amera, ndetse ngo na Satani ubwe yari araho yabonye agiye gutakaza umuntu we. Buriya reka mbabwire, ubu ni turi mu materaniro, hano haba harimo kubera intambara ikomeye. Satani akongorera ati biriya bavuze bireba kanaka, si we bireba. Satani akakubwira ati ibi bintu ntubifatire umwanzuro uyu munsi, uzitonde uzabifatire umwanzuro wabonye umugabo. Satani akakubwira ati oya, ibi bintu by'agakiza wibyinjiramo, uzabanze uwibe. Urabona ko mu kwezi kwa 12 hari umuntu uziba mu minsi mikuru, uzabanze umwibe, nyuma yaho ubone kuza wihana. Iyo niyo ntambara yari ikomeye. Umugabo n'umugore baricaye imbere ku ntebe, umugabo ufite ubuzima busa naho bwamaze kugera mu bibazo, umugabo umaze iminsi muri gereza, kurya byaranze, ubuzima bwaranze, ahagaze imbere y'abantu badafite ikibazo namba. Ariko Imana igiye gucisha muri uyu muvugabutumwa amagambo, niba yasuzugura bazabaho mu buzima basuzuguwe, niba yapfobya bazabaho ijuru nabo ribapfobya by'iteka ryose. Amaze kubivuga gutyo aratinya cyane, maze Feliki aratinya cyane, asubiza Pawulo ati none genda, nimbona uburyo nzagira gute, nzagutumira. Bibiliya yarinze irangira kwandikwa, uyu mugabo witwa Feliki atarabona iki, uburyo. Kenshi na kenshi ku munsi Imana yatugendereyemo,
Satani ajya dushuka akatubwira ngo umunsi ibi bintu byaba byiza bikabyara umusaruro n'ejo. Satani ajya yongorera ababwiriza akababwira ati iki kibwirizwa ntugitanga uyu munsi, byaba byiza ugitanze ryari? Ejo. Reka ngire ikintu babwira, buri munsi wose Imana iba ifite umugambi ifitiye umuntu. Ndabinginze nimugera ahantu ijambo ry'Imana rivugirwa, jya utuza cyane ucekinge, kuko ushobora kuba amagambo urimo kubwirwaho ariyo ya kangahe? Ya nyuma. Mu gitabo nkunda cyane cyitwa Ibyakozwe n'Intumwa, cyanditswe na Ellen G. White, kuri paje ya 244, icyigisho cya 39, haranditswe ngo nyuma y'ibi ntihashize igihe kirekire, maze Feliki n'umugore we Dirusila batumira Pawulo kugira ngo baganire nawe bihereranye, bumve icyo avuga ku byerekeye kwizera Yesu. Bifuzaga kandi bari bafite n'inyota yo kumva uku kuri gushyashya. Ndetse Feliki yari umuntu usanganywe imico mibi. Impamvu ya mbere Feliki yahutiragaho yari umugabo uhubuka. Reka ngire ikintu mbabwira, ubutumwa bwiza bufite ububasha ku bantu bafite imico ihubuka. Niba ubizi ko ujya uhubuka mu kuvuga, ukabuhubuka mu gufata imyanzuro, ugahubuka mu marangamutima, ukeneye umwami Yesu. Kandi ibi bintu uzabikira kubwo gutega amatwi ijambo ry'Imana no kurisoma. Feliki yahutiragaho. Feliki yari umugome bikabije, ku buryo nta muntu wari waratinyutse kumwegera ngo amubwire ko imico n'imyitwarire ye bidatunganye. Kubera iki? Kubera kuba umukire, kubera kuba umuyobozi, kubera kuba umuntu w'umurakare. Abantu bose babonaga amadefo ye, ariko bakavuga bati reka da. Zakayo yari mugufi. Zakayo yari mugufi cyane. Noneho barangije abantu ko Zakayo yasoreshaga kugira ngo bamushakeho ubucuti, bamwita Zakayo. Zakayo bisobanura ngo nta makemwa. Ese koko umuntu yaba yurira igiti kugira ngo arebe mu maso h'umuntu ufite metero 2 akaba koko ari nta makemwa? Kwari ukumushinyagurira. Kambabwire, turi babi, ahubwo twabuze abantu batubwira ko turi iki? Turi babi. Umudamu umwe yari afite umugabo yagendaga imitego, ariko aburaho yera bimubwira. Umugabo aragenda ajya gutambikiriza mu muhanda, akaguru kamwe agashyira ruguru y'umuhanda, akandi agashyira mu muhanda hagati. Hepfo hari ikinogo, imodoka yaza kugira ngo ice mu kinogo, ikagihunga ikaza igaca ahandi. Aho igomba guca niho yamanuye iki? Kakaguru k'umutego. Arangije abapolisi baraca barabireba, baramufata. Urabizi ko ntago byemeye guhagarara mu muhanda. Barangije baramukubita ngo nahagarare neza. Baramukubita bategeranya amaguru, ati mpagaze neza. Baramukubita arirukanka. Arangije ageze mu rugo abaza umugore, abwira umugore ati bankubise, bari bamitanye. Bankubise ngo mpagaze nabi. Mada ubu mpagaze nabi. Umugore aramureba ati nanabuze aho mera. Buriya hari abantu babizi ko turi babi, ariko babuze aho bagira gute? Babuze aho bahera. Feliki ngo yarazi ko nta kibazo afite, yari afite umugore w'umuyahudikazi, ariko utamubwiza ukuri. Dufite abantu mu itorero bambara ubusa, babuze ababibabwira. Dufite abantu bafite ikinyabupfura gike, ari abayobozi b'itorero, babuze umuntu bibabwira. Dufite ababwiriza bavangavanga, ndetse nabo batubaha uruhimbi cyangwa bubahe n'umurimo w'Imana, ariko babuze ubibabwira. Ndagira ngo mbabaze, mutekereza ko nutabona ubikubwira ukamutemera ijambo ry'Imana ngo riguce intege bikubwire, uzabibwirwa nande? Turi babi. Nawe uri mubi, nuko wabuze ugira gute? Uguhangara. Ijambo ry'Imana riratangaje. Nyamara nubwo byari bimeze gutyo, Pawulo agiye gutangira kwigisha ikibwirizwa, Imana yafashe ikibwirizwa cye ishyiramo ibi bintu ngiye kubabwira. Nibyo bintu Imana ikoresha bya nyuma. Iyo ibyo bintu biciye amazi, uba urimo kwerekera ku kwinangira kwa burundu.
Pawulo yagaragaje imbere ya Feliki n'umugore we imico y'Imana iyo ariyo. Yerekanye gukiranuka kw'Imana, yerekana ubutabera bw'Imana, yerekana no gutungana kwayo, kandi yabagaragarije kamere y'amategeko y'Imana. Amen. Yerekanye mu buryo bwumvikana ko umuntu afite inshingano yo kubaho ubuzima burangwa no kwifata no kwirinda mu mirire. Iyo umuntu amaze kumenya ubutabera bw'Imana, urukundo rwayo, amaze kumenya amategeko yayo, ntabwo bigarukiraho. Imana yabwiye Pawulo kubabwira uburyo bagomba kwifata no kwirinda mu mirire, no gutuma imbaraga imurimo imuhatira gukururwa n'ibyo abona. Iyo mbaraga igomba kuyoborwa n'ubwenge. Byari bizwi ko Feliki yajyaga areba ikintu akavuga ati ikintu ntabwo nagikora, ariko akisanga yagikoze. Kubw'ibyo rero muri we hari harimo imbaraga akeneye izindi mbaraga zizikangura. Imbaraga y'Imana iyo yinjiye muri twe ikangura imbaraga yahoya muri twebwe, ku buryo ikintu Imana yanga nawe ugera ku rwego rwo kuvuga ngo iki hoya. Ariko uyu munsi wa none ibyo twanga nibyo dukora, ibyo twanga, ibyo tudashaka nibyo dukora. Indirimbo korari maze kuririmba turi mu bubata, turi mu buretwa. Nshuti zanjye, amaze kubabwira ibyo yababwiye yuko imirire ifitanye isano n'ubwenge. Ubu mwakwibaza ni ukubera iki amashyirahamwe yose ujyayo bakaguha ingurube, barangiza bakaguha imbeba n'inkwavu? Ni uko Bibiliya yabyanze. Kandi ibyo bintu bifitanye isano no gusenya imyanzuro, gufata imyanzuro ku muntu. Ni ukubera iki ujya muri resitora ugasanga ibintu bifite akamaro babiguhishe, isukari bakayishyira ku isandire ngo iyakire? Nuko isukari ni umwanzi w'ubuzima mukuru. Ibintu bishobora kwica umuntu agapfa ahagaze, Satani azabimanura bishyire ku giciro giciriritse. Ibishyimbo birimo birazamuka, ariko gusinda birahendutse. Umuntu arimo aragenda akagura akanyanga ya 200, ugakubitana nawe amaminwa arimo aragura amafaranga 300. Satani azafata uburyo ikintu cyose gishobora kwica ubwonko bwacu tugapfa duhagaze, azakimanura kiba ikintu cyoroheje kukibona. Babwiwe mu kibwirizwa yuko bagomba kwirinda no kwifata mu mirire, gutuma imitekerereze yabo iyoborwa n'ubwenge, ndetse babwiwe yuko bagomba gukora ibihuje n'itegeko ry'Imana no kurinda imbaraga z'imibiri n'imbaraga z'ibitekerezo bikaba bizima. Iki kibwirizwa cyari ikibwirizwa kirimo ibintu byose. Pawulo yeruriye uyu mugabo amubwira yuko agomba kurinda imbaraga z'umubiri ze, akarinda n'iz'ibitekerezo, kuko imbaraga z'umubiri nizangirika n'iz'ibitekerezo zagira gute? Zizangirika. Ikibwirizwa cyarakomeje, yababwiye ko byanze bikunze hazabaho umunsi w'urubanza. Ibyo barya, ibyo banywa, ibyo bambara, ibyo barimo gutega amatwi, ndetse yaberuriye yuko n'amagambo arimo kubabwira bayakinisha batayakinisha, ku munsi w'urubanza ayo magambo azaba afite agaciro kagize gute? Karemereye. Ageze ku by'umunsi w'urubanza rero, umutima w'uyu mugabo warabyinnye, kuko Bibiliya ivuga ko abari muri Kristo Yesu bonyine aribo batazacirwaho iki? Iteka. Yesu Kristo ni umucamanza, ariko nanone akaba n'utuburanira. Kubw'ibyo rero iyo umaze kumwakira, umutima ugushinja wigizwayo. Bibiliya iravuga ngo twegere intebe y'ubuntu tutagira gute? Tudatinya. Kubw'uwo Yesu ikintu cy'urubanza cyamuciye intege, confidence yari afite zirashira. Pawulo arakomeza aramubwira ati, kandi ubwo abantu bose bazahembwa hakurikije ibyo bakoze bakiri bazima, n'igihe bizagaragara ko ubutunzi, imyanya, icyubahiro bidashobora gutuma umuntu ahabwa ubuntu bw'Imana. Pawulo yakomeje kubabwiriza, yerekanye ko ubu buzima ari igihe Imana ibihaye umuntu kugira ngo yitegure ubuzima bw'ahazaza. Amen.
aramubwira ati rero reka ngire ikintu nkubwira, urabona uri umuyobozi, ufite amahirwe, kurya ntibikugora, ufite umugore, ibintu byawe byose bigenda neza, ubuzima bwawe nta bibazo bufite, ariko wari uzi yuko ubu buzima tububayemo kugira ngo dutegure ubuzima bw'ahazaza. kubw'ibyo rero niba urangaranye ubu buzima ukazabuvamo ntacyo wibitseho, uhebe ku by'ubuzima bwazagira gute bwazaza. Satani rero ageze akatwongorera akatubwira ngo nta myaka 100, twirire twinywere n'ubundi ejo tuzagira gute tuzapfa. Hari umwami umwe yari yarafashe umuntu, arangije aramuhamagara arababwira ati muzashakire umuntu w'imbwa mu gihugu. Abantu babaga ibwami baramuhamagara baramubwira ati twabonye umuntu w'imbwa mu gihugu. Aramuzana, uwo ageze ibwami aravuga ati ubundi bupfe. Arangije aza imbere y'umwami, umwami aramubwira ati abantu bambwiye ko ari wowe mbwa, nagira ngo nkugabire. Undi ati nta kibazo, urumva ububwa burimo kugabirwa? Yarabyemeye rwose. Arangije aramubwira ati rero ngiyi inkoni nkugize umwami w'imbwa, abantu bafite ububwa bose ni wowe uzaza ugira gute ubahagararira. Yiberaho. Kera kabaye umwami aza kurwara, ararwara kugeza ubwo abapfumu b'ibwami barabihishe, ariko baza gutangira kubona ko umwami azapfa. Mu gihe rero umwami barimo kugenda bazana abantu bamusezeraho, wa muntu w'umwami nyine w'abantu b'imbwa nawe yamenye amakuru ko umwami arwaye. Baramubaza bati se wabimenya ati nubwo ndi imbwa ariko amakuru angeraho. Aravuga ati rero mu amahirwe mfitanye igihango n'uriya mugabo atagenda tutaravugana. Baramuhamagara araza ahagararana n'umwami. Arangije yari afite inkoni y'iki? Inkoni y'ububwa rwose yari ayifite. Areba umwami aramubaza ati ntago namenye ko warembye. Umwami ati nararembye. Arangije aramubwira ati se ati ko mbona ubuzima burimo kugera ahantu hagoranye, aho ugiye kujya urahaza? Umwami arangije atereka da, none se hirya y'ubu buzima uzikiriyo? Azunguza umutwe atereka da. Arangije ati fata inkoni yawe ni wowe mbwa. Umuntu utazi ko inyuma y'ubuzima hazaba iki? Hazaba ubundi. Reka mbabwire, umuntu azakureba usenga avuge ngo uri imbwa y'umurokore ntacyo, ariko uri imbwa iza hazaza uko hagize gute ko hameze. Ubuzima ntabwo tububereyemo. Reka njye ikintu mbabwira, tubeshejweho no gutegura ubuzima bwazagira gute bwazaza. Umuntu wiga muri primaire bimutegurira kwinjira muri segonderi, umuntu wiga muri segonderi bimutegurira kwiga kaminuza, umuntu wiga kaminuza bimutegura masters itegurira umuntu kwinjira muri PhD. Reka ngire ikintu mbabwira, ubu buzima niburangarana ukazabona ugiye mu isanduku udafite ubuhamya n'ibyiringiro n'ubwishingizi bw'ubuzima bw'ahazaza, uzamenye ko waje ku isi uyivuyeho nk'uko ipusi n'imbeba byabayeho. Tegura ubuzima bwawe bw'ahazaza. Ntabwo ubuzima butegurwa mu minota yanyu umuntu aryamye muri CHK. Ntabwo ubuzima bw'ahazaza butegurwa umuntu ari uko ashaje ngo imyaka y'ubusore tuyimare tunezeza kamere n'irari. Aya magambo yateye ubwoba umugabo bita Feliki. Arangije Paulo yibanze by'umwihariko ku bintu by'ingenzi amategeko y'Imana asaba. Yerekanye uko amategeko y'Imana agera mu mabanga yimbitse ya kamere y'umuntu. Yamweretse uburyo ubuzima bw'ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana n'amategeko y'Imana byinjira mu muntu bikamwereka icyiza n'iki n'ikibi. Paulo yagerageje kwerekeza ibitekerezo by'abamwumvaga ku gitambo gikomeye cy'icyaha. Yerekanye ko ibitambo byashushanyaga ibyiza bizaza, maze yerekana ko Kristo ari we imigenzo yose yageraga gute yashushanyaga. Ababwira ko Kristo yamaze gupfa atazongera kugira gute. Reka mbabwire, Kristo yarapfuye, ariko umuntu utazemera ngo abambanwe na Kristo apfane nawe azukane nawe, Satani azamujyana yisanga bamba Kristo bwa kangahe? Bwa kabiri.
uyu mugabo namwe mwumva iki kibwirizwa, nta kintu kirimo kumurangaza. Satani yagerageje, mwumve Imana irimo irakora, Satani nawe arimo arakora. Ikintu cyanangaje muri iki cyigisho, umugore wa Feliki yari asobanukiwe neza kamere itunganye y'amategeko y'Imana, ariko yari yarayishe yihandagaje. Ariko imyumvire mibi yari afite kuri Kristo wabambwe i Karuvari yatumye umutima we winangira kurwanya ijambo ry'ubugingo. Umugore we yari yaragiye yumva amabwire ku bintu by'urupfu rwa Yesu, ko Yesu atari umukiza w'abanyabyaha, atapfiriye ab'isi bose. Mu gihe Pawulo arimo kuvuga ibya Yesu, Satani yegereye umugore aramubwira ati wowe ntuze kumera nk'umugabo wawe, ibi bintu ntago bikureba, ibi bintu ni ibintu bidafite 12. Umugore ngo yarinangiye ku buryo n'ijuru ryabuze icyo rikora ku mutima we. Kanjye ikintu babwira, turimo turabwira abantu iby'Imana barimo barabica amazi, turimo turabwira abantu iby'agakiza barimo barabica amazi. Imibiri yabo irimo irababwira ko iby'Imana nta gaciro bifite, abadayimoni barababwira ko iby'Imana nta gaciro bifite, amatangazo n'amadisikuru y'abantu b'ibikomerezwa mu isi arimo aremeza abantu ko iby'agakiza ntacyo bifite. Vuba bidatinze abantu bazabona ko agakiza ari ryo buye rya fondasiyo ryo kubaho mu buzima bwiza. Uyu mugabo biba biranze. Feliki ntiyari yarigeze yumva ukuri, kandi ubwo umwuka w'Imana yemezaga umutima we, Feliki yumvise akozwe ku mutima. Umutimanama warakangutse maze wumvisha ijwi ryawo, bityo Feliki yumva ko amagambo ya Pawulo ari ukuri. Yasubije amaso inyuma areba ibyo yakoze bimuciraho iteka. Ikikubwira ko ijambo ry'Imana ryakugezeho rifite imbaraga, rikwereka ko wagize iminsi yo kujijwa, ryarangiza rikakwereka ko ukeneye kwihana uwo munsi. Iyo ugize ibyago ukabyimurira ejo uba wahaye umwanya Satani wo kukwitegura. Satani arakudanangira byo mu rwego rwo hejuru. Ubu uyu munsi wa none impamvu turi abapagani, icyo Kristo yagomba gukora muri twe uyu munsi turimo turashaka ko azagikora ryari? Azagikoresha. Umutima we wamaze kumenya ko ibyo Pawulo avuga ari ukuri, atangiye kureba amateka yahise, abona afite amateka mabi. Imbere ye higaragaje mu buryo bukomeye amabanga yo mu buzima bwe bwa kera. Yagiye kubona ubuzima bwe bwa kera bumeze nka filime. Pawulo arimo aravuga, ariko uyu mugabo nawe asa n'ureba Pawulo, ariko imbere kuri Pawulo uyu mugabo arimo arahabona ikintu kimeze nka televiziyo, atangiye kureba amateka ye. Reka ngire ikintu mbabwira, yabonye amateka ye yo gusayisha mu busambanyi. Mutajya wibagirwa kurega umuntu icyaha cy'ubusambanyi. Hano hari abana b'urubyiruko barimo barabyirukamo, barabashutse, amafilime birirwa bareba, amategeko ya za leta agenda avugururwa. Abantu bamaze kumva ko gusambana hari ikintu cyo kwirata, ku buryo ujya kubona ukabona ubuntu bw'ubusore buri nka 6 burahagararanye, kamwe karimo karabwira kandi ngo we bamaze kuba bangahe, ngo nge ni 10 na bangahe. Ukumva undi arahagurutse ati ngewe n'umubare sinkuzi. Bagahita bareba rero, umwe akababwira ati ngewe sindasambana na rimwe, ukamubwira ati wowe ikigoryi ntukajye uza mu bantu b'abagabo. Gusambana byabaye ikintu kiri ku rwego rwo hejuru, umuntu yirata. Umuntu asigaye yicara. Ejo bundi numvise ikintu kibabaje cyane, ngo kuri iki gihe ngo kwitwa ngo iyo umukobwa ngo ari isugi ngo biba bivuze ngo iwabo bararoga. Ubu rero abakobwa barimo barasambana ngo berekane ko iwabo batagira guterwa. Ariko reka ngire ikintu mbabwira, ko mbona turimo kurandaga dushaje, mwebwe muzaba mukambakamba, isi zabahagiza. Kujya kugira imyaka 15 umaze gusambana n'abantu, ibyumba by'ubwonko byaruzuye, umaze gukuramo inda utabara, ababyeyi warabacecekesheje, umutima nama warawucecekesheje, uzasaza ute? Filime yaraje. Bimwe mu bintu Satani yifashisha,
Satani akoresha ni uko twibutsa ubuzima bwacu bw'ubusambanyi n'ubuzima bwacu bw'umurengwe. Yibutsa ubuzima bwe bwo gusayisha mu busambanyi. Feriki yibutsa uburyo yamennye amaraso, yari yaragiye yica abantu abihishe, abantu ntibabimenye, ariko ntabwo yari azi ko ijuru ryagize gute, ryabibitse. Ijuru ribitse ibintu idini ritazi. Muri iyi dini riduhamagaza rikatuburanya ku bintu abantu bagiye kuribwira, ariko mu ijuru hari Imana itagikenera amakuru ku muntu. Feriki, imbere ye hagaragaye ibintu bibi cyane byo mu minsi mike yari ishize byo mu mibereho ye. Yibonye ko ari umuntu wakundaga ibinezeza by'umubiri, yibonye ko ari umugome, kandi yibonye ko ari umuntu ugira umururumba. Hari icyo ijuru ridakoze? Ubuzima bwe bwari ku munzani w'ijambo ry'Imana. Kubera icyo abantu dusigaye tubabwiriza ibi bintu ntibibe? Impamvu ni imwe, ni uko abantu barimo barahabwa ibibwirizwa bimeze nka yawurute. Muze mwiriwe, ni yawurute zingaho umuntu yaguha kugira ngo ujye wiruka cyane? Rwose nta kintu uzakumarira. Nta kintu uzamarira. Niba umugongo umaze gusaza, yawurute ntiyawujyamo. Ndagira ngo mbabwire, umuntu niba ari umunyabyaha, ibibwirizwa byo kumushimashima no kumugira umuyoboke mwiza ngo ajye aza anezerewe, ntabwo abantu baza mu nzu y'Imana gushaka serivise, kuko abantu baza mu nzu y'Imana si abakiriya. Abantu baza mu nzu y'Imana baje gushaka ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana rero buboneka mu ijambo ryayo. Nshuti zanjye, amaze kubona ibi ngibi, paje 246, yari yarigeze yumva ubutumwa bwakabakabye umutima we nk'icyo gihe ntabwo yigeze abyumva. Nta na rimwe ibitekerezo bye byari byarigeze bigira ubwoba nk'icyo gihe. Gutekereza ko amabanga ye yose y'ibyo yakoze mu bugome byagaragaye imbere y'Imana, kandi ko agomba gucirwa urubanza hakurikijwe ibyo yakoze, byatumye ahinda umushyitsi, agira ubwoba. Ako kanya rero mutega amatwi cyabaye. Nyamara aho kugira ngo iby'umutima wamwemeje bimutere kwihana, yagerageje kubyirengagiza. Ikiganiro yari afitanye na Pawulo cyahise kirangiriraho. Yakebutse Pawulo aramubwira ngo, none genda, nimbona uburyo nzagutumira. Azi ko Pawulo akundwa. Satani aramubwira ati ahubwo wowe komeza ujye uganira na Pawulo, umwigishe uburyo yabwira abantu bamukunda bazamutangeho amafaranga ya ruswa, umurekuri. Buri munsi we n'umugore we bakazaza bahamagara Pawulo. Ariko amagambo nagira ngo mbabwire yambabaje, ni amagambo ndimo gusoma avuga ngo, imirasire y'umucyo uvuye mu ijuru yari yaramurikiye Feriki igihe Pawulo yaganiraga nawe ibyerekeye ubutungane, kwirinda n'urubanza ruzaza. Ayo yari amahirwe ahawe n'Imana kugira ngo abone kandi areke ibyaha bye. Ariko Pawulo yabwiye intumwa y'Imana ati, none genda nimbona uburyo nzagutumira. Yari yirengagije amahirwe ya nyuma ahawe y'imbabazi. Nta kindi gihe yari kuzongera kumva guhamagara kw'Imana. Imana yaravuze ngo, ubwo aciye amazi iki kibwirizwa n'ibindi bibwirizwa byose bizakurikira ntacyo bizagira gute. Yakomeje kuba ku isi, ashobora guca ahantu baririmba, ashobora guca ahantu bavuga iby'Imana, ashobora kuririmba, ashobora kwibeshya, ariko ijuru ryamaze gucamo umurongo. Nshuti yanjye, niki Imana itagukoreye? Wamenye iby'urubanza, wamenye iby'amategeko y'Imana n'uburyo yica azahura n'akaga. Wamenye agaciro k'ijambo ry'Imana, kudakwiye gusuzugura abavuga ijambo ry'Imana, ndetse ntusuzugure n'ijambo ry'Imana. Wabwiwe yuko iminsi yawe ya kera ari mibi, wagiye utwarwa na kamere y'umubiri n'irari.
ibyo bino ayo mapica abitse imbere y'Imana mu buryo bwiza bukurikirana, ariko wowe kugira ngo abantu ubwo batabizi n'ijuru ntiribizi. Ariko nshuti yanjye, nagira ngo mbabwire, igihe imbabazi zizarangira, Imana izaha abantu amahirwe yo kureba ibyo bakoze bagira ngo birabitse ahatazwi. Imana izereka buri muntu wese, kandi Imana izereka buri muntu wese kwinangira yagize. Uyu munsi wa none ukeneye iki kugira ngo wegurire Imana umutima wawe? Ukeneye iki? Bibiliya iratangaje. Uyu mugabo ubuzima bwe bwarinze burangira, nta gakiza ategereje, yageze ku marembo y'ijuru, ariko arangije abura imbaraga zigira gute? Zimwinjiza. Jya witonda mu materaniro, Satani atazakongorera ibyari kugukiza bikagucaho, ukazasigara uri poshete. Ijambo ry'Imana uwo ridakijije aranangirwa na Satani, kandi akanangirwa burundu. Bantu b'Imana, niba ijuru ridusaba kwirinda mu mirire, ijuru rikaba ririmo kudusaba kubaha Imana n'ijambo ryayo, ni ikihe kintu umuntu yakora gikomeye? Ni ikihe kintu umuntu asabwa gukora gikomeye uretse kwiyegurira Imana? Bibiliya iratangaje. Imigani igice cya mbere, twerekera ku musozo. Imigani igice cya mbere, Imana yagaragaje imbaraga ikoresha. Imigani igice cya mbere umurongo wa 22 haranditswe ngo, yemwe mwabaswa mwe, muzakunda ubuswa mugeze ryari? Namwe bakobanyi, muzageza ryari kwishimira ubukobanyi? N'abapfu mukanga kumenya ubwenge. Imana igiye gutanga inama. Nimuhindurwe n'imiburo yanjye. Iyo umuntu yumvise imiburo y'Imana, agaha agaciro icyo ijambo ry'Imana ririmo kumusaba, ndetse ikimunaniye agapfukama akabwira Imana ati, Mana, ibi bintu ndimo ndabona ko ari ukuri, ariko mfite intege nkeya, gira imbaraga unyongera kugira ngo mpuze n'ubushake bwawe. Umuntu wese wumvise imiburo y'Imana, mu ntege nke agasaba Imana kumuha imbaraga zo kubishyira mu bikorwa, Imana izazimuha. Nimuhindurwe n'imiburo yanjye. Umuntu rero iyo amaze guhindurwa n'imiburo y'Imana, hakurikiraho iki? Dore nzabasukaho umwuka wanjye. Ubu dufite abantu imiburo y'Imana iri mu gitabo cya Daniel n'ibyahishuwe barabyanze, ariko barimo baratubeshya ngo umwuka arabafashe, umwuka bakubise hasi. Ntibibaho. Nta muntu natwe amasengesho ngo dusabe umwuka wera ngo mu mvura y'itumba. Igihe imiburo yirengagijwe, ntuzategereze umwuka wera. Ntibibaho. Iyo wirengagije ikintu kimwe mu ijambo ry'Imana, umwuka wera wagombaga guca muri cya kintu ntabwo ubona. Nimuhindurwe n'imiburo yanjye, dore nzabasukaho umwuka wanjye, nzabamenyesha amagambo yande, amagambo yanjye. Imiburo, umwuka wera, amagambo y'Imana. Narabahamagaye muraninira, nabaramburiye ukuboko ntihagira umuntu ubyitaho, ahubwo mwahinyuye inama zanjye zose, no kubacyaha kwanjye ntimubyitaho. Nuko nanjye rero nzabakina ku mubyimba mwagize ibyago, nzabaseka icyo mwatinyaga kibagezeho. Igihe muzatungurwa n'ubwoba nk'umugaru, ibyago byanyu bikaza nka serwakira, igihe umubabaro n'uburibwe bizabageraho, nibwo bazantakambira nkagira gute? Nkabihorera. Iyo umuntu yibutse Imana kubwo gutakamba, agatakambishwa n'ubukene, amafaranga yarayabonye yapfusha ubusa, nta kintu yigeze yakoresha kizima. Nta mukene muri karitsiye yafashije byibuze ngo abafashije igihugu, nta muntu ku rusengero yagiriye neza, ababyeyi be yarabirengagije, n'abo biganye cyangwa bakuranye bagize ibibazo yakubakuye kuri telefone ye abashyira kuri blacklist. None ubuzima buranze ngo agiye gutakira Imana. Imana iramwumva ngo bimare iki?
Imana isaba ko uwo muntu abanza kwihana mbere y'uko imutega iki? Mutega amatwi. Bibiliya iratangaje. Nibwo bazantakambira nkabihorera, bazanshakana umwete, ariko ntibazagira gute? Kuko banze kumenya kandi ntibahisemo kubaha Uwiteka, ntibemeye inama zanjye, bahinyuye guhana kwanjye kose. Nicyo gituma bazarya ibiva mu ngeso zabo kandi bazahazwa n'imigambi yabo. Ubuhemu bw'abaswa buzabicisha kandi kugubwa neza kw'abapfu kuzabarimbura, ariko unyumvira wese azaba amahoro, adendeze kandi atikanga ikibi. Uyu mwanya ni umwanya mwiza wo kwegurira Imana ubuzima bwacu. Ni umwanya mwiza wo kudapfusha ubusa amahirwe y'imiburo. Muri ibi byumweru bibiri tugiye kureba imiburo ikomeye Imana irimo guha isi yo mu minsi y'imperuka. Tugiye kureba ubutumwa bw'abamarayika b'Imana barimo gutanga muri uyu mugoroba w'isi. Uwo agaciro umuburo azahabwa Umwuka Wera kandi azasobanukirwa amagambo y'Imana. Uwo nguwo azabaho atikanga iki? Atikanga ikibi. Muri uyu mugoroba Imana irashaka kuguha umutekano, Imana irashaka kuguha uburinzi, Imana irashaka kuguha umugisha, Imana irashaka kuguha kwihana, Imana irashaka kuguha imbabazi. Ariko ibyo byose birasaba iki? Birasaba yuko udapfusha ubusa amagambo y'Imana yo kukwereka ko ukeneye kumvira Imana uyu munsi. Uyu munsi niwumva ijwi ryayo ntiwinangire umutima. Muri mwe uwumva ashaka kwegurira Imana ubuzima bwe, akaba ashaka guhindurirwa icyerekezo, akaba ashaka kumenya neza no kwakira iby'Umwami Yesu ngo bigire icyo bimara mu buzima bwe, akaba yifuza guhindurirwa amateka, namurarika aze dusenge. Fuza guhindurirwa amateka, ukaba muri uyu mugoroba nawe wibutse yuko hazaba umunsi w'urubanza, ukaba ubizi yuko ubuzima iminsi umaze wayipfushije ubusa, kandi iyi minsi turimo niyo yo gutegura ubuzima bw'ahazaza. Kubw'ibyo rero ukaba urimo gusaba Imana kukwigisha kubara iminsi yawe isigaye kugira ngo ibe iminsi yo gukiranukira Imana. Ukaba usaba Imana kwihana no kudakomeza kuyoborwa na kamere y'umubiri kugira ngo uyoborwe n'Umwuka. Ukaba ushaka ko imiburo y'Imana yakugeze mu matwi ibyara umusaruro. Niba ushaka guhindurirwa amateka no kwiyegurira Yesu, ukaba ufite ikintu urimo kumusaba muri uyu mugoroba kidasanzwe, ngwino dusenge. Rw'Imana reka nguhungireho kubw'imbabazi zawe, kera waramenewe none ubu mwihishemo umujinya w'Imana. Ibyo twakora byose n'umwete wacu wose n'agahinda gasaze n'amarira adashira, byose ntibyashobora kudukura w'ibyaha. Yesu ibyo mfite byose nta mumaro bigira, sinabasha kwikiza, ndagushaka ubuntu unyuhagire imbyiro, mutabazi ne gupfa bwo nkiri muzima, nubwo nkiri muzima, mwami nguhungireho no ku munsi w'imanza, n'ingeri imbere yawe, ayi rutare rw'Imana, uzandeke nkwisunge.
mana nziza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ijambo ryawe rifite imbaraga ishobora gusenya ubupagani mu mitima yacu, ariko Satani ajyaza akatunangira imitima kuko iyegurira uyu munsi Satani akabyimurira ejo akaba yavuguruye ibigeragezo n'amakuba ducishamo, tukazarinda ubuzima burangira umuntu akinjira mu isanduku adafite ibyiringiro by'ubuzima bw'ahazaza. Feliki waramwegereye, Mwuka Wera yoroheje umutima we, Yesu Kristo yahagaze imbere ye amwereka icyiza mufitiye, ariko Feliki kubwo gutinya amaso y'abantu no kwihagararaho ku by'uyu mubiri no kongorerwa na Satani, yavuze yuko nabona uburyo ari bwazinjira mu by'agakiza yarinze apfa uburyo atarabubona. Ndakwinginze, ubwo muri ibi byumweru bibiri watugeneye amahirwe yo kubona uburyo bwo kukwakira, uturinde kubyimura. Gira icyo ukora mu buzima bwacu. Iyo twumvise iby'urubanza imitima iraturya, iyo twibutse amateka yahise yacu imitima iraturya, iyo tubonye uburyo ibyaha tubigotomera nk'amazi kandi abantu batureba bakagira ngo twarakijijwe, bidutera ubwoba. Ariko muri uyu mugoroba igiteye ubwoba nuko twageraho agakiza gatangirwa tukahava turimbutse. Uturinde icyo ngicyo, ahubwo duhindura abana b'umugisha. Kora ku matwi yacu twumvire ukuri kwawe, kora ku mitima yacu kureho ibinure tubashe kumva ibyawe, kandi duha amahirwe yo kugira ngo imyanzuro dufashe uduhe amahirwe, ushyire muri utwe imbaraga ya Mwuka Wera iduha amahirwe yo gushyira mu bikorwa ibyo twiyemeje. Abana bawe barahagurutse, niwe basanze, ubafate mu biganza. Bakweguriye ubuzima ntibazamwara, aho kugira ngo kuri urya munsi bazabura aho bareba, barashaka kureba mu maso hawe uyu munsi kugira ngo nugaruka bazarebe mu maso hawe. Uduhe umugoroba mwiza, uduhe umugisha, igihugu cyacu gihe umugisha, iri torero uriho umugisha. Umuntu wazamutse kuri uyu musozi aje gushaka ijambo ryawe akaba abashije kuribona, umuhe umugisha wawe, umusiga ubwiza bwawe, umusiga igikundiro cyawe, kandi Mwami Uwiteka umuhe umugisha kugira ngo aya mahirwe yagize uyu munsi azakomeze kuyajya no mu minsi dusigaje. Ngaho rero ubuntu bwawe buduherekeze, nk'uko Mose ari ku musozi yamanukaga abantu bakabona ko yahoranye nawe. Reka abo tubana, abo dukorana, Mwami Uwiteka, muri ibi byumweru bibiri bazagira ibimenyetso babona muri twebwe yuko turi kubana nawe ku musozi w'imigisha. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24:14.